Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Tubifurije Pasika nziza. Amen. Pasika y'ibyishimo, Pasika y'ibisubizo, Amen. Pasika yo kwibuka amagambo Yesu yavuze. Yesu ashimwe. Amen. Ndagira ngo uyu munsi tubaganirize ku magambo ya Pasika. Umwami wacu Yesu muzi ko yaje muri iyi si azabona kuducungura. Yabanje kuvuka, hanyuma arakura, hanyuma atangira umurimo wo kwigisha no gukora ibitangaza, hanyuma igihe kigeze arabambwa kubw'ibyaha byacu, hanyuma aza gupfa, baranamuhamba, ariko arazuka. Amen. Uyu munsi turi kwibuka yuko Yesu yazutse. Ni umunsi ukomeye, ni umunsi w'ibyishimo. Nubwo turi mu isi irimo ikibazo cy'icyorezo muri iyi minsi, ariko dufite inkuru nziza yuko Yesu yazutse. Amen. Yesu ni muzima. Yesu nubwo bamwishe, uyu munsi ni muzima. Amen. Tugiye kureba amagambo ajyanye na Pasika no kuzuka kwa Yesu. Nagira ngo nsaba umukozi w'Imana abanza asenge, hanyuma tubone gusoma ijambo ry'Imana no gusobanura ibyanditswe. Reka dusenge. Mwami Yesu, uyu ni umunsi mwiza. Ni umunsi abakwizera twizihiza kandi twishimye tunezerewe, kuko ni umunsi w'intsinzi. Uyu ni umunsi w'intsinzi kubizera Kristo. Uyu ni umunsi w'intsinzi, ni umunsi ukomeye, ni umunsi tudashobora kwibagirwa, ni umunsi dukunda, umunsi dukunda cyane, kuko ahangaha niho habonetse igitangaza gikomeye. Aha niho twaboneye agakiza, kuko iyo uza gupfa ntuzuke byari kuba ari ikibazo, ariko kuba warazutse niho intsinzi yabonekeye, niho Satani yatsindiwe. Nuko wazutse, kubera ko ukimara gupfa Satani yarishimye, haribwira ko ageze ku ntego ye, ariko niho yatsindiwe ahubwo, kubera ko izuka ryawe ryabaye ikintu gikomeye cyane ku isi. Ni nayo mpamvu turyizihiza twishimye, kuko izuka ryawe niryo dukesha kubaho. Warazutse, uzukana intsinzi, uha intsinzi abera. Abakwizera turanezerwa cyane, kuko twaratsinze. Twaratsinze kuko waradutsindiye. Waradutsindiye utuma natwe tugira iyo ntsinzi. Ubu rero mu kuyibuka, mu kuyizirikana, birongera bikatunezeza, bikadusubizamo imbaraga, bikongera bikadukomeza, kubera ko Yesu waratsinze. Uri muzima, uri muzima, urakora, uri muzima, uragaragara, uri muzima Yesu, turabihamya. Ubwo rero kuri uyu munsi wa Pasika turanezerewe kongera kuyinjiramo dushima izina ryawe, ko tuyinjiyemo turi bazima, duhumeka umwuka w'abazima. Nacyo ni igitangaza, nacyo ni igitangaza tugomba kugushimira Mwami, kuko hari abandi bifuje kuyigeraho ariko ntibayigeraho. Kuba tuyigezeho rero ni ubuntu watugiriye Mwami, turabigushimiye cyane. Ubwo rero tugiye kuvuga ku ijambo ryawe nyine, tugiye kuvuga ku ntsinzi yawe. Niyo mpamvu tuguhamagaye ngo uzubane natwe. Zubane natwe ari usobanura ijambo ryawe, ntaba ari twebwe ahubwo aba ari wowe. Twebwe turi ibikoresho byawe Mwami. Ngwino rero Mwami uvuge, twebwe tukubera ibikoresho, kandi abantu bafashwe, natwe dufashwe, buri wese yishimira intsinzi yo kuzuka kwawe. Urakoze rero, turagushimye tubikuye ku mutima. Ngwino ubane natwe Mwami mu ijambo ryawe, uha umugisha abatwumva Mwami Yesu Kristo. Reka abantu bose bishime, nubwo isi iri guca mu bikomeye, nubwo turi ku rugamba rutoroshye, ariko Mana intsinzi yawe ihageze ibintu birahinduka. Niyo mpamvu ninginze Mwami ngo hamwe n'iyi Pasika hagira ibihinduka, hagira ibizuka nk'uko wazutse. Isi yongera igira amahoro, isi yongera ibone umutuzo. Iyi Pasika izana ibyiringiro bishya mu bantu, abantu bongere babone Mwami ihumure barihawe nawe Yesu, kuko warazutse utanga ihumure, abantu bagira amahoro. Urakoze rero kugiye kubikora. Reka duce bugufi ushyirwe hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane gusenga. Amen. Ubuze ijambo ryiza cyane ry'intsinzi. Amen. Kuko iyo Yesu aza gupfa ntazuke, ntabwo tuba dufite ibyiringiro,
nta nubwo ari kuhageze ku cyamuzanye, nta n'amahirwe twari kuba dufite mu buzima nk'uko Pawulo bivuga ngo iyo Yesu atazuka tuba turi abanyabyago kurusha abandi bose. Ariko Yesu yarazutse. Amen. Amen. Yesu ni muzima. Turabihamya bimwe na data. Yesu ni muzima. Niba turi mu gucamo byose kuri iyi si, Yesu ni muzima, azabikemura. Amen. Twavuze ku magambo ajyanye n'urupfu rwa Yesu ejo bundi kuwa gatanu hashize. Ntabwo turi busubire mu by'urupfu rwa Yesu, ahubwo tugiye kwibanda mu kuzuka kwe. Ariko hari ijambo numvise navugaho, ntabwo twasoma yenda, ariko muri Matayo 27:46 hari aho Yesu yavuze ngo data ni iki kikundekesheje. Ni ijambo yavuze numvise nshaka gusubiramo gatoya kugira ngo twumve agaciro k'urupfu no kuzuka bya Yesu. Iyo tuvuga igihano kizahabwa abanyabyaha na Satani ubwe, Bibiliya ikoresha umuriro utazima, igakoresha inyanja yaka umuriro n'amazuku. Hari byinshi bivugwa, ariko mu by'ukuri icyo gihano ni ugutandukanywa n'Imana iteka ryose. Ni ukuvuga ni ahantu abazaba bahanwe, nyine abanyabyaha bazaba bahanwe na Satani ubwe n'abadayimoni ubwo, ni ahantu hataba ubutabazi, ni ahantu utasengera ngo usubizwe, ni ahantu hataba Imana. Nubwo Imana ibera hose icyarimwe, ariko aho hantu icyo gihe nta presence y'Imana izaba iboneka aho ngaho mu buryo bwo gutabarwa. Nubwo Imana ibera hose icyarimwe, ariko ntabwo izaba ikiri muri position yo gusubiza umuntu cyangwa se uwo ari we wese uri kuhatakira atakamba. Aho hantu rero mu Gifaransa bahita enfer. Aho hantu ni ahantu ho kubabarizwa mu buryo bukomeye cyane. Ni ahantu ho kubabarizwa ku buryo umuntu uzaba uhari icyo gihe azababazwa mu buryo bw'umubiri no mu buryo bwa roho no mu buryo bw'umwuka. Mbese ni ukubabazwa mu buryo bwuzuye, uretse no kubabazwa inyuma n'imbere no gushenguka mu mutima n'agahinda. Ni ahantu hateye ubwoba. Nize gusobanura rimwe uko ahantu haba hameze. Ni ahantu mu by'ukuri hari ibintu biteye ubwoba gusa. Bavuga mu Gifaransa ko ari za tourment, ahantu mbese ho guhangayika, kubura amahoro mu buryo bwuzuye. Mbese ikintu cyose kikubangamiye, ushatse batekereza ko ari ahantu hari umwijima gusa, hataba umucyo, utabona undi muntu. Ni ahantu umuntu ashobora kuzumva ari wenyine, kandi ari mu kubabazwa atataka nibura, cyangwa se agira umuntu atakira, cyangwa se ngo agire umuntu bafatanya ako kababaro kaho ngaho. Ni ahantu utaze nk'urugero ushobora kubona nk'intare ije kukurya ukirukanka, wayihunga ukabona uhuye n'inzoka yasamye, wajya kubona iyo nzoka aho gukumva noneho wari ugeze hacitse nk'icyobo, ukamanuka utafite ahantu uzagarukira, chute libre. Noneho wajya kubona ukabona yenda nk'igihe bakageza hasi aho ugiye, ukabona hari icumu rishinze ugiye kugwamo, kandi icyo gihe ukabona no gushya uzaba urimo byanze bikunze. Kandi noneho nta butabazi, nta kwinginga Imana, nta gusenga, bizaba biteye ubwoba. Aho hantu hateye ubwoba gutyo, Yesu yageze ahantu nk'aho ngaho, yageze aho ngaho mu mwanya w'abamwizera bose kugira ngo be kuzahajya. Aho hantu yageze aho ngaho nyine kubera ko Imana Data yabonye Yesu yishyizeho ibyaha by'abari mu isi. Data wa twese yateye Yesu umugongo, noneho Yesu ntiyongera kubona Data wa twese. Nibwo Yesu yatatse ati, data niki kikundekesheje? Pourquoi m'as-tu abandonné? Kuki wantereranye? Kuki ndi kumva ndi jyenyine? Kuki ntakikumva? Ko ntacyumva?
ko ntakikubona, ko ntakikumva, kandi nkaba merewe nabi. Ubwo aho hantu Yesu yahageze, aho hantu ho kubabazwa kwiteka ryose kwa Satani n'abanyabyaha, Yesu yahageze mu mwanya mutoya, ariko arahasogongera, ariko noneho kuhagera kwe gusimbura uko abandi bose bazamwemera. Nuvuga ngo abizera Yesu ntabwo bazajya aho hantu muri enfer. Iyo umuntu yibaza rero akavuga ati ese Yesu kuki yemeye gupfa? Yesu ntabwo yapfuye yiyahuye, Yesu ntabwo yapfuye atazi impamvu apfuye, Yesu yapfuye kubera impamvu ikomeye cyane yo kugira ngo atabara abantu, atabara isi. Noneho abamuhungiyeho be kuzagera aho hantu, be kuzababazwa muri ubwo buryo. Yesu yemera gufata icyo gihano kugira ngo akingire abazamwizera bose be kuzajya aho hantu. Nahantu hateye ubwoba rero, mwene data ushatse bakwizera Yesu nk'umwami n'umukiza kugira ngo we kuzajya aho hantu, kuko Yesu yagiye mu mwanya wanjye, ariko nawe umwemeye, uramutse umwemeye ntabwo wazajya aho hantu. Ariko uramutse utamwemeye, aho hantu hategereje abantu bose batazemera Yesu nk'umwami n'umukiza. Amagambo rero y'uyu munsi tugiye kuyasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka ibice 24. Saba umukozi w'Imana ahasome. Noneho twumve ikimana ivuga nanone ahangaha mu bijyanye no kuzuka kwa Yesu. Haranditse ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 24, umutwe w'amagambo haranditse ngo kuzuka kwa Yesu. Reka dusome mu izina rya Yesu. Kuwa mbere w'iminsi 7 kare mu museke bajya ku gituro bajyanye bya bihumura neza batunganije. Babona igitare kibirinduye kivuye ku gituro, binjiramo ntibasanga intumbi y'umwami Yesu. Bakiguye mu kantu, abagabo 2 bahagararaho aho bari bambaye imyenda irabagirana. Abagore baratinya bubika amaso, nuko abo bagabo barabaza bati, niki gitumye mushakira umuzima mu bapfuye? Ntari hano ahubwo yazutse. Mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri Galileya ati, umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa ngo afatwe n'amaboko y'abanyabyaha, abambwe maze azazuke ku munsi wa 3. Bibuka amagambo ye, bava ku gituro basubirayo. Ibyo byose babibwira abigishwa 11 n'abandi bose. Abo ni Mariya Magadalena na Yohana na Mariya nyina wa Yakobo n'abandi bagore bari hamwe nabo, babwira intumwa ibyo babonye. Ariko ayo magambo ababera nk'impuha, ntibayemera. Maze Petero arahaguruka, yirukanka ajya ku gituro, arunama arungurukamo, abona imyenda y'ibitare iri yonyine, asubira iwe atangazwa n'ibyabaye. Amen, amen, amen. Aya ni amagambo akomeye cyane, ni amagambo tugiye kuganiraho muri aka kanya ajyanye no kuzuka k'umwami wacu Yesu. Ni amagambo Imana yashyize ku mutima ngo nyavugeho uyu munsi, kandi mwene data ugiye kugira icyo wunguka mu bugingo bwawe, nanjye kandi nuko. Aya magambo nyasoma, ubundi ni amagambo abenshi bazi mu mutwe, ni amagambo dusoma kenshi, ni amagambo ari mu kuvugwa hirya no hino ku isi mu buryo bwa social media, kuko insengero zirafunze. Ariko Imana igiye isobanura ijambo ryayo ukumva ribaye rishyashya. Ubu ngubu isi, uretse abasenga Imana bakomezwa n'imbaraga z'Imana, ariko isi abantu bose bafite ubwoba. Abantu bose bari kubona baguweho nijoro, baguweho n'ishyano. Abantu bari kwikanga, ese none nafatwa nanjye n'iki cyorezo? Ese bimeze gute? Imibare mu kuvugwa iteye ubwoba. Iyo wumvise imibare ivugwa ukuntu abantu bari gupfa, ushobora kuvuga uti ndabona nta muntu uzasigara, ahubwo kuri iyi isi abantu bagiye gushiraho. Umuvuduko bifite, abantu baravuga bati none ibi bintu ko tubona isi yose ahubwo igiye gushiraho. Abantu bari mu kwikanga ubusa, bari kwikanga urupfu buri kanya. Ariko abasenga Imana baragukomezwa n'imbaraga z'Imana, kandi n'uburinzi bw'Imana bubariho. Aya magambo aje mu gihe afite
ukuntu yakumvikana neza, kuko abantu ukuntu bafite imitima ihagaze, imitima y'ubwoba, imitima yo kutamenya ukuntu bizagenda ejo, imitima idafite icyerekezo kuri benshi, kuko ubu ngubu ari abafite amafaranga bafite ubwoba, ari abafite icyubahiro bafite ubwoba, ari abantu bakomeye bafite ubwoba, abantu boroheje nabo bafite ubwoba, abantu bose babonye ikintu kibahuza cy'ubwoba. Abantu bose bafite ubwoba, abantu bari mu mazu, hari n'abadasohoka, birumvikana kandi kuko guma mu rugo niko dusaba, ariko hari n'abadasohoka kubera n'ubwoba yenda, bitewe nuko babujije, ahubwo bakaba bati ndumva nihebye, turumva twihebye, twirirwa tujya hehe ubundi ko byakomeye. Ubwo aya magambo aje mu gihe abantu ku isi abari kutwumva, mu by'ukuri iyo mvuga murabyumva, hari ikintu kidasanzwe muri iyi si, hari ikintu cy'icyoba, hari ikintu cyo guhangayika, hari ikintu, ariko noneho guhungira muri Yesu byonyine nibyo bituma umuntu yumva akomeye. Muri Yesu turakomeye, muri Yesu niho umuntu yumva afite uburinzi, muri Yesu niho wumva nta cyakuzaho Imana itabyemeye, muri Yesu wumva ufite urukingo mu buryo bw'umwuka, wumva ukingiye, wumva ko Yesu atabyemera, wumva ko Yesu yagutabara nubwo wafatwa, wumva mbese ufite imbaraga muri wowe. Ariko aya magambo dusomye hano yo yaje mu gihe abigishwa ba Yesu bahangayitse, batakibuka n'ibyo yavuze. Burya ikibazo cyabaye ingutu iyo hajemo ikibazo, kuko bumvaga bikanga, abasirikare bashobora kuza bakabica, kuko bavuga bati turabigishwa ba Yesu, ubwo Yesu wacu bamwishe nitwe dutahiwe. Nuvuga ngo bari bameze nk'uko abantu benshi bameze muri iki gihe, bikangaga umuntu wakomanga, bikangaga umuntu bakumva ugeze hafi aho ngaho, bikangaga urupfu, donc igihe icyo ari cyo cyose bumvaga urupfu rwaza. N'abantu muri iyi si benshi bari kwikanga urupfu ko rwaza, bafite ikigihunga cy'ubwoba. Ubwo rero amagambo uko turimo kuyakira gutya ya Pasika, turi kuyakira mu bihe bimeze gutya, reka mvuge gutya, ariko bifite ukuntu bisa n'ibihe abigishwa ba Yesu barimo. Niyo mpamvu ubona marayika yabwiye abagore ati ku murongo wa 6, ngo abagore baratinya, bubika amaso, nuko abagabo barababaza bati niki gitumye mushakira umuzima mu bapfuye? Wa 6 ngo nshaka gusoma ngo ntari hano, ahubwo yazutse, mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri Galilaya. Mwibuke, ntabwo abwira umuntu ngo ibuka utabona yuko yibagiwe, cyane cyane ko amarika bafite n'ubwenge buvuye ku Mana, babonaga neza ko abagore bamaze kwibagirwa ibyo Yesu yavuze. Kuko Yesu yarababwiraga ati umwana w'umuntu azagambanirwa, abambwe, apfe, anahambwe, ariko ku munsi wa 3 azazuka. Akasubiramo inshuro zirenze sinzi uko zingana, akongera akabwira ati mwibuke mumenye neza yuko umwana w'Imana, umwana w'umuntu azagambanirwa, abambwe, apfe, anahambwe, ariko ku munsi wa 3 azazuka. Bakongera bakabyumva, bakongera hagashira ikindi gihe akavuga ati mwibuke ati umwana w'umuntu azagambanirwa, abambwe, apfe, anahambwe, ariko ku munsi wa 3 azazuka. Mu by'ukuri yapfuye yaramaze kubabwira iryo jambo inshuro nyinshi. Akabisubiramo nk'umwarimu wigisha abana kugira ngo icyo kintu bakimenye, nibishoboka bagifate mu mutwe, kuko kizabafasha mu gihe runaka. Ikizamini cyaje. None ikizamini cyaje, Yesu koko nkuko yababwiye yaragambaniwe, arabambwa, arapfa, arahambwa, none yazutse. Ariko yari yabibabwiye mbere akiri muzima ko ibyo bintu bizabaho gutyo, ko nubwo azapfa ku munsi wa 3 bazitega inkuru nziza yuko yazutse. Ababwira n'aya magambo, ababwiraga ati kuko ndabizi muzasigara mumeze nk'imfubyi, muzasigara mwihebye, muzasigara mubuze umuntu wanyu, muzasigara mubuze shebuja wanyu, ariko
muzibuke iryo jambo rizabakomeza kuko umunsi wa gatatu nzazuka. Muzabona kuko bamanitse ku giti ndi kuvirana amaraso ndetse mubona ndapfuye banampambe, ariko muzajye mwibuka ko ku munsi wa gatatu nzazuka, bityo bizabakomeza. Muzihangana mutegereze umunsi wa gatatu ko nzazuka. Yazutse barabyibagiwe. Bene data, nta cyizere bari bafite. Umuntu arashatse yenda yavuga ati se tubaseke tubagaye, ariko ndagira mbabwira ko muri iyi minsi ya none ijambo ry'Imana yatubwira, ushobora gusoma ahantu henshi havuga ko Imana izaturinda ibyorezo. Ushobora gusoma ahantu henshi havuga yuko abantu benshi bazagwa iruhande rwawe ukabibona n'amaso yawe ko ntacyo uzaba. Ushobora gusoma ahantu herekana ko Uwiteka ari igitare kigukingira. Ushobora gusoma ahantu herekana yuko ntacyo uzaba Imana itabyemeye. Ibyo bintu byose hari byinshi byanditse hano muri Bibiliya, hari amasezerano y'Imana mu gihe nk'iki gikomeye yagombye kuba akomeza abantu cyane cyane basenga Imana, bagombye kuba bibuka cyangwa se bagasoma niba batanabyibuka bakaba bati ari ibyo Imana yagiye ivuga bijyanye n'iki kibazo turimo. Ariko wasanga hari abantu biri mu kubaho gutya by'icyorezo, biri mu kuba abantu barakamutswemo n'ijambo ry'Imana, batakibuka n'amasezerano Imana yatanze, Imana yabahaye. Iyi Pasika yacu nifuje ko yaba Pasika yo kwibuka ijambo ry'Imana, yo kwibuka ibyo Imana yavuze mu bihe bikomeye nk'ibi. Iyi Pasika ikwiye kuba Pasika yo kuzirikana amagambo y'Imana wumvise kugira ngo agukomeze, kuko umunsi wa gatatu Yesu yagomba kuzuka, bityo bagomba kuba bakomeye bakavuga ati twihangane dushingirize, umunsi umwe urashize koko n'uwa kabiri urashize, ariko uwa gatatu arazuka. Wagombye nawe kuba wicaranye ijambo rivuga ngo turi guca mu kibazo kuko cy'icyorezo, ariko hari amagambo Imana yagiye ivuga mu bintu nk'ibi, mu bibazo nk'ibi, ukaba ufite ijambo wicaranye rigufasha mu gihe ugitegereje ko Yesu azuka, mu gihe ugitegereje ko haboneka umuti, mu gihe ugitegereje ko haboneka urukingo, mu gihe ugitegereje ko wakumva icyorezo cyavuyeho ukabona warinzwe nyine. Ubwo wagombye kuba ufite ijambo rigufasha guca muri ibi bihe bibi turi gucamo. Abigishwa ba Yesu rero nuko abadamu bagenda babwira nyine abigishwa bose 11 ko Yuda we yari yimanitse, ibyo yakoze murabyibuka. Nuko abigishwa ba Yesu amagambo 11 ushatse wasoma yenda 11 wumva ukuntu byagendekeye abigishwa ba Yesu. Ariko ayo magambo ababera nk'impuha ntibayemera. Nawe munyumvire, abadamu bo babwiwe ko Yesu yazutse, banabyiboneye kandi Amerika babibukije yuko Yesu yagiye yababwira mbere yuko apfa kuko umunsi wa gatatu azazuka. Abagore nabo ntago bari bakibyibuka, ariko nibura kugeza aha ngaha babibonye banabyemeye. None iyo nkuru zizabayibwiye intumwa ngo ayo magambo ngo ababera nk'impuha, donc bumva ni ibintu bidafite ishingiro, ibintu by'impuha ni amakuru adafite gihamya, adafite ishingiro. Abagore bati no, nako abigishwa bati ibyo ni impuha rwose, ibyo bintu ni ibintu by'amagambo, nuko ngo ntibabyemeye. Icyerekana ko batabyemeye nuko Petero we yavuze ati Buriya Petero nubwo tufite ibyo tumugaya, ariko hari aho intwari mu ntege nkeze, hari ibyo akora byo gutwara. Aravuga ati muva nubwo atabyemeye, ariko reka ngiye kuko ndebe, kuko aho bamuhabye ndahazi, n'ukuntu bashyizeho igitare bagishyiraho n'ubushishi kugira ngo hatazagira umuntu uvanaho icyo gitare ku munwa w'imva. Narabyiboneye n'abasirikare baharinze narababonye. None ngiye kureba ibyo bintu nubwo ntabyemeye, ariko reka ngiye kureba. Agezeho ko gasanga Yesu yazutse. Bene data, ndagira ngo iyi Pasika ibe Pasika y'ibyishimo, twishimire ko Yesu wacu yazutse, ni muzima. Yesu tuvuga uyu munsi ntabwo ari Yesu ubambye ku musaraba, ntabwo azawusubiraho. Yesu tubabwira ni Yesu wazutse. Yesu tubabwira ni Yesu uri muzima. Ubundi kubabwira ijambo ry'Imana, Yesu ari kundeba, nawe ari kukureba. Yesu ni muzima. Amen, amen. Ndagira ngo wibuke amagambo Yesu yagiye avuga mu bihe nk'ibi ngibi, uko abantu b'Imana
bakwiye kwitwara mu kigeragezo kimeze gutya, mu gihe isi iri guhinda umushyitsi, mu gihe abategetsi bari guhinda imishyitsi, mu gihe abasirikare b'amapeti menshi bari guhinda umushyitsi, mu gihe abantu bose bari guhinda umushyitsi. Icyo Imana yavuze mu bihe nk'ibi ni ikihe? Imana iravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Uri gutabaza Imana. Imana iri gusezeranya yuko ntacyo uzaba itabyemeye. Imana iri kukwereka yuko ingabo zikurinze ari nyinshi kuruta izo ubona zaguteye. Iryo jambo uri mu kuryumva. Zaburi 91 genda bahashaka, hari amagambo yagombye gukomeza Uwiteka avuga, kandi ni amagambo dukwiye kuvugaho gatoya nonaha mbere yo gusoza, kuko Uwiteka niwe uturinze. N'ubundi ngo abarinzi Uwiteka atari urinze umudugudu, ngo abarinzi babarindiye ubusa uwo mudugudu. Badusomeye 91. Uba mu bwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza moya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ni ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha. Kuko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Amen, amen. Ndagira ngo mbibutse yuko nyine hari amagambo Imana yatubwiye yadufasha mu bihe nk'ibi ngibi. Iyi Pasika ibe Pasika yo kwishima, twishimira umwami wacu wazutse cyangwa wazutse, ariko twibuka n'amagambo yavuze. Amagambo yagombye kudukomeza mu gihe nk'iki ngiki, ntitumere nk'abisi, kuko twe dufite impamvu yo gukomera, kuko ijambo ry'Imana ni ukuri, kandi Imana iherekeza ijambo ryayo. Uyu mwanya tugiye gusenga Imana. Iyi Pasika ikubere Pasika y'ibyishimo mwene data. Uko bimeze kose wishime, ushime Imana. Uko bimeze kose uri kumva ijambo ry'Imana uri wawe mu rugo, ariko uko bimeze kose ushime Imana, kandi usaba Imana kugira ngo igende kwibutsa amagambo yose ajyanye n'igihe turimo, kugira ngo amagambo agukomeze duce muri iyi minsi twumva ubutsinzi muri twebwe, kuko dufite Imana ikomeye. Mbere yo gusenga reka mvuge kuri Pasika. Ndavuga kuri aba bagore bazindutse kare mu museke, bajyanye ibihumura neza gusiga umurambo wa Yesu. Mu by'ukuri bajya guhamba Yesu, bajya kumushyira hariya mu mva, bari abagore bari bahari, baramuherekeje bagerayo. Icyo gihe isabato yendaga no gutangira. Noneho bagezeyo barabyibonera, babona aho bamushyize. Baranabwira ati nimusohoke vuba, isabato igiye gutangira. Barasohoka, bageze hanze, uburyo bahomye iriya mva, uburyo bashyizeho kiriya gitare, abagore bararebaga. Uburyo bagihomesheje ubushisha, abagore bararebaga. N'abarinzi basizeho, abagore bararebaga. Noneho rero bajya gutegura ngo ibihumura neza bagomba kujyana nyine kumusiga ku wa mbere w'iminsi 7. Icyantangaje kandi nkakuramo isomo, kandi nkabonamo amagambo y'imbaraga, nukuntu bari abagore bafashe iya mbere bakajya ku gituro, bakajya gusiga umwami Yesu. Kandi mu by'ukuri bazi neza ko ku gituro hariho igitare, igitare gihomesheje ubushishi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bifashe cyane,
kanarinzwe mu by'ukuri ni abagore nta mbaraga bagira zo guterura ikintu nk'icyo ngicyo, ariko baravuga ngo tugiye gusiga umwami wacu. Ni ukuvuga ngo bagiye mu kwizera batitaye ku gitare. aha hantu rero ndahakunda cyane kuko iyo ugambiriye gukora neza, iyo muri wowe harimo intego nziza, niyo haba hari igitare mu buzima bwawe, ibitare bijya bibaho ukabona ibintu biri kwitambika. Nk'iyi corona virus nayo yaritambitse, nayo iragaragara nk'igitare, ariko noneho aba badamu bafashe umwanzuro wo kuvuga ngo tugiye gusiga umwami wacu. Ntibita ku gitare. Reka mbabwire bene data, hari ibintu bimwe tutagomba kujya twitaho ariko tugakora neza, kubera ko nukuvuga ngo bagize kwizera Imana nayo irakora. Bagiye basanga igitare nta kiriho. Mwene data, nugambirira gukora neza, muri wowe ukumva harimo ishyaka ryo gukora ibyiza, igitare kiri imbere yawe kizavaho. Marayika azamanuka kureho igitare cyicayeho, wowe utambuke. Sinzi igitare kiri mu buzima bwawe, gishobora kuba ari uburwayi. Mwene data, uburwayi ntibukubuze gukorera Imana, ntibukubuze gukora neza. Ashobora kuba ari iki cyorezo gitinyishije abantu, ikintu kiguca intege, ntibikubuze gukora neza, ntibikubuze kugambirira neza. Ashobora kuba ari ibihe urimo mu gihe cya none, ibihe bitoroshye, ibihe by'agahinda. Ibyo nabyo ntibigukure mu mwanya wo imbere y'Imana, kubera ko dufite Imana ikuraho igitare tugatambuka. Mwene data, ntihagire ikintu kiguca intege. Komeza wiringire Imana, komeza ugambirire neza, komeza ukora imirimo myiza, komeza utegura ibintu byiza byo gukora, ibintu bishimishije Imana. Imana nawe yiteguye kohereza marayika agakuraho ikintu cyose cyakubera inzitizi. Ni amagambo akomeye cyane. Marayika yiteguye gukora ikintu cyose cyakubera igitare, cyakubuza gutambuka. Wowe gambirira neza, ugambire gukora neza, ugambirire guhaguruka, ugende ukora ibyiza. Marayika yiteguye gukuraho igitare. Imana ibampere. Amen. Kwizera nyine nuko nguko, kwizera bagiye bizeye ko bari bwinjire bakagera kuri Yesu. Mbese mu yandi magambo, amaso yabo yagiye areba umurambo wa Yesu, ntabwo yarebye igitare kiri hagati. Yego, nushaka kugera kuri Yesu ntuzite kubyitambika hagati. Niba ushaka kujya kuri Yesu, genda umureba utitaye ku bindi byaba byitambitse. Nyine kwizera nuko nguko, kwizera gutambuka mu bikuta, kwizera guhitana ibitare byitambitse, kwizera kuragenda kukavanaho ibintu byose byitambitse imbere, ugahita ugera kuri Yesu. Kugera kuri Yesu, kwizera gufite imbaraga cyane, kuko gusuzugura ibiri hagati yawe na Yesu bikavaho. Ubu dufite kwizera gukomeye, nibi turi mu gucamo, amaso yacu yabona ibindi. Aho kureba coronavirus, ukareba igisubizo hirya, cyangwa ukareba ibikorwa byiza uzakora, imirimo myiza, abategura ibihiza bagatangira bakabitegura, abategura ibiterane, abategura ivugabutumwa rihambaye, abategura gufasha abandi, abategura imirimo myiza bakayitegura batitaye kuri coronavirus. Amaso yacu kwiye gutambuka, ntabone coronavirus, akabona hirya yayo. Niko kwizera ubundi. Amina. Naho nuyirebaho inyagwa, ntacyo wakora. Bizaba nka Petero cyagiye yatangiye kureba amazi kugira ngo rebe Yesu, arebye amazi atangira kurohama. Burya kubaza agatumbira Yesu, yari kumugiraho atarohamye. Natwe rero Satani cyane gukoresha ubu ngubu ni ukugira ngo amaso yacu ahugire kuri iki cyorezo coronavirus, ibintu byose wakabonye aba ariyo yitambika, ahubwo ikintu cyose wakabonye n'igisubizo wakabonye, ahubwo ubona icyorezo nicyo kiri imbere yawe. Satani gukora ku buryo ariko kiza imbere yacu igihe cyose, kugira ngo uhugire kuri icyo ngicyo gusa kikurangaze. Ariko kwizera kwacu kugomba kureba hirya ya coronavirus, ugasa nkaho utayibona, igasa nkaho itariho, ukayisuzugura nk'uko abagore bagiye bakinjira mu mva ya Yesu. Bagiye bamaze kubona Yesu, bagiye bareba Yesu, ntabwo bitaye ku bindi. Ibiri imbere yawe mwene data, wibyitaho. Amaso yawe narebe hirya, amaso yawe bitavaneho ibyitambitse, ubone hirya y'icyorezo. Urabona ibyiza, urabona Yesu, urabona ibisubizo, urabona umunezero, urabona ibyiringiro, urabona ijambo ry'Imana Imana yaduhaye rigomba kudushyigikira no kudufasha mu gihe nk'iki ngiki. Dusenga Imana. Reka dusenge. Mwami Imana yacu urakoze cyane,
uyu munsi wa Pasika ni umunsi ushimishije, ni umunsi utunejeje cyane kuko ni umunsi dukunda, umunsi w'intsinzi, iyi munsi w'intsinzi yabera, umunsi ni ukuri waduhaye ijambo, aha niho twaboneye ijambo, iri jambo naha twariboneye mu ntsinzi yawe, igihe wazukaga nibwo twabonye agaciro, kubera ko byose wari wamaze kubirangiza. Rero tunejejwe n'ijambo tubwiye mwami, ni ijambo ryiza kandi ni ijambo rifite imbaraga, ni ijambo ritweretse ko mwami tugomba kwizera, maso yacu ntarebe ku gitare ahubwo arebe wowe mwami. Ni ukuri abakumenye bakomeze bakore neza, bakomeze bagambirire neza, bakomeze bategura ibyiza imbere yabo, batitaye ku gitare dufite muri iyi si, kuko marayika agiye kumanuka gihirike akicareho maze ubwoko bwawe butambuke. Urakoze Mana, iyi Pasika ni Pasika y'intsinzi, reka coronavirus itsindwe mu izina rya Yesu. Yesu uyitsinde, uyikureho, uko watsinze urupfu ugatsinda kuzimu, Satani ukamurwaniriza ikuzimu, ugafungura abera Satani yari yaraboheyo bakazamuka. Iki ni igihe mwami cyo kugira ngo Satani wateje iki cyorezo yongera atsindwe, umwivuge hejuru. Dukeneye intsinzi mu izina rya Yesu, dukeneye intsinzi muri iyi Pasika, dukeneye iyo ntsinzi, dukeneye gutangarizwa iyo ntsinzi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu dukeneye iyo ntsinzi mwami, dukeneye iyo ntsinzi, isi ikeneye iyo ntsinzi mwami Yesu Kristo, kugira ngo Satani wongere ubivuge hejuru. Ibihe byose nzi kumutsinda, n'aka kanya Mana udutangariza iyo ntsinzi. Urakoze Yesu, urakoze kuba Pasika nziza uduhaye, reka twinjire mu intsinzi yo kugukorera Mana, yo kongera gukora ibikorwa byiza wadutsindiye mwami icyorezo, wagikuyeho burundu. Turabyizeye, turakwiringiye Yesu. Urakoze kugiye kubikora, urakoze kugiye kwihesha icyubahiro, amahanga yose akabona intsinzi yawe, kandi tuzi ko tuzagushima, benshi bazagushima, benshi bari guhiga imihigo, iyo byose biri kubireba Mana, kandi tuzi ko bizasohora kugira ngo wiheshe icyubahiro. Urakoze kugiye kubikora, natwe turabyizeye, tubisabye mu izina ryawe Yesu. Amen. Pasika nziza. Amina. Amena.